Se. Yego Matama we. Ye cyabitama sha. Ubu ndacyari Matama cyangwa nawe cyabitama sha. Matama rero nkaba ndakuvumbuye. Sha umeze ute? Uzi ko? Ye. Ubu se ni ibiki ufite? Mvuye guhaha. Wagira ngo tujye gukoresha ngo noneho haha ukwezi. Ni byinshi nyine. Usanzwe waha utuntu tw'utya. None Ye. Ni byinshi nyine nubizi se ni inda yanjye nyine. Bahiye ukwezi. Nta wundi ndiza, nta mugore ngira, nta mwana ngira. Umva, ukoza agashyi ariko usenga Imana mu byo ukora byose. Nibyo koko ndabibona uhahiye ukwezi. Urahaje usenga Imana cya matoroshi ikigutera. N'ubu ngishyize kwa Rudomoro. Ngisize kwa Rudomoro. Kiri mu bikize. Kiri aho ngaho kiraganira n'abandi kirasabira. Ya ndwara yamuhakamye gusabira. Cyane. Ibintu cyankoreye cyarankubise ariko nanjye noneho ntingifata. Reka ngende ngisangeyo Mana. Kwa Rudomoro ndacyiciranye. Aya rwose cyihorere n'ubundi nawe ntabwo kibereyeho cyihorere Kirimo rwose. kirasabiriza se. Cyihorere rwose nawe ubundi nawe kibereyeho. Oya reka ngende ngikubite nanjye ariko. Oya rwose cyihorere. Nikigutera kikakurira ibiryo uzashyire ku mfizi yaso reka ngende sha. Mase we. Sawa mase mase. Ye mase we. Yego sha mase sha mase. Mama Ruzo. Utambiyambitse wabaye ikikanda. Ubu koko nureba ko natamutwe. Mbabara umbwira ahantu matorosha umuhishe kuko njye nari mfite amakuru. Ndavuze ndibwira ahantu matorosha ariko ngo bari. Urahari Oya ntabwo byava ngo. Oya mbabara umbwira ahantu. Oya deba. Oya mbwira ahantu umuhishe kuko njye mfite amakuru. Oya mbabara wa mugore wa hu. Njye mfite amakuru. Uraguraje utarwiyambitse. Njye nari mfite amakuru ko ari hano umuhishe. Hari ureba se. Ngiza ngo yuni. Ibi byo ntabwo bishobora gukunda kuko njyewe nje mubona nijana niba umuhishe muri icyo gikanzu muvumbure kuko ntabwo ibimo bintu biri ntabwo bikunda ntabwo. Umva Mata reka nkubwire. Ngenda kumva ariko muzana. Mbwiza ukuri. Yakugize ati se ubundi. Aje ngereke nkubwize ukuri aho waba umuhishe. Umuhishe. Niyo waba umuhishe. Ibyo niwe. Umva nkubwize ukuri urumva ntabwo byavamo ahantu hose umuhishe kuko ngenzi mbizi ariko reka nkubwize ukuri. Nzemere yindi muturikiraho nemera imisatsi ipfuke nemere nandagara hano mu muhanda abantu bose babibona ariko umubwire nimubona kwenda kumwanya kotsa se njye matoroshi nta zingaro zikurimo nta z'umubiri zikurimo ariko nimufata ahubwo nawe ngo wasaze mbega Matama yaranyishe we cyari kintu hemeye kotsa akongo matorosho yakoze iki matoro enda vayo hano ngwino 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 mbwira yaranyishe ngwino ngwino mbabaruzi wishe umuntu wafashe umwana ku ngufu wabigenda ute yaranyishe ngwino ngwino deja ndagushaka hano uzunsobanurire urabona matoroshi narakubwiye uzarinkondora kandi oya mbabarira arahari se yawe matoroshi naramubwiye narakubwiye wabigenda ute wakoze iki ngwino njya kumuhamagara mbwira njya kuma wakoze iki uzi ukuntu yaje ambwira yaranyishe yamiyo kotsa ukubundi wakoze iki narakubwiye nakwihanangirije vaha vaha ugende icyo wisirisimba haga cyarancanze mbwira wakoze iki yaranyishe we. Ese buri gihe koko nta bibazo nzana rwose kubona umuneke nariye se niwe ubite iby'imineke uyambwira wakoze iki muhamagare yaranye muhamagare we muhamagara narakubwiye kandi wisirisimba ha wisirisimba matoro mahanya matoroshi matini. Ngwino nkubwire.